Umuntu wambwira ngo wakwanga guhaha amafaranga 1000 ntabwo nsigaye ntari amafaranga. Oya, nawe mbwira ukuntu atari amafaranga. Ibi ngibi njyewe ntabwo nabivamo, ntabwo nabivamo. Nafata amafaranga nkagusigira ngo ntabwo ushaka guhaha. Si amafaranga wowe uba wansize. Amafaranga mba naguhaye, si none inoti y'1000 hari amafaranga? Inoti y'1000 si ubwo ni amafaranga yavamo ibyo bintu byose uba urimo kumbwira? Noneho inoti y'1000 ntari amafaranga, ni amabyi, ni amabuye. Okay, niba ari amafaranga, inoti y'1000 yavamo inyama, ikavamo ibiki, ibyo byose ntabibona. Ariko sinzi ukuntu wakwifata ugakora ibyo bintu, ubwo sinzi ibyo bintu byaba ari byo. Umuceri usi usigaye ugura angahe? Ikiro cy'inyama uzi uko kigura? Urifashe rero, njyewe ndabwiriwe, uremeye, ndabwiriwe, njyewe ndongeye na uzi neza ko nanaburaye ibyo bintu se bibagaho? Ni ukuza uri kumpondagura gusa, wagira ngo ndi ingoma. Kuguhondagura se? Ahubwo nari naguhondagura, ntabwo bino bintu nabyiyumvisha. Umva nyine ngubwire, cyaha ngaha njyewe njakira ibyo kurya, cyaha ngaha njyewe njakira ibyo kurya. Uzana amafaranga Cyaha ngaha menshi. njyewe njakira ibyo kurya, ntabwo bino bintu njyewe nabyumva. Ndakubwiye ngo ibyo kurya mbibone, cyangwa se ushobora utahuje iwanyu, ushobora utahuje iwanyu, cyangwa ushobora utahuje iwanyu. Ntaje iwacu se kubera iki? Wanzaniye iki? Wanzaniye ikira? Uzaniye iki? Niba ukeneye guhangana nanjye, tuzahangana. Tuzahangana. Niba utazanye amafaranga afatika ngo duhahe ibyo ukeneye. Uza kugura amakoti nagazanye amakoti gahendutse go ku giciro gike, abantu bose bashaka guhaha, abashumba baragiragana, bazaniye amakoti. Eh, boss. Komera boss, imyenda zo ku giciro gike. Angahe se? Nazize. Boss wanjye. Kandebe kano. Oh, iryo Asa kano wakagura. Hagira. Wakagura madamura. Nawe kagukwira. Tujya twambarana. Wagira ngo umuzungu agiye kurirema niho yariremeye ahubwo. Eh, oya. Iryo rikuriho cyane boss, rino utariguze ubwo wagura iki? Ntabwo ndi kurikunda. Ntacyo, hano mfite agandi menshi. Iki ni igiki se? Bo dore kano kaboro uca ubyutse harimo umuyaga. Kamfite chéri Urukumva? w'umunyamafiyeri rero, kino yagikunda. Nawe wakambara. Kandebe. Shira mu Wakambara zosi. gute? Shira mu zosi guca guca, ukongera Yatuma umusitari. ukongera ukagikubiranya nga Ah, guca. iki ni icy'abasitari. Nawe waba umusitari, ukaba Eh, n'umuhanzi. Gutya. Cyane Nta guca. byambera. Reba. Okay. Icyo rero kiri kujya makeya. Kino Ukishyura. se nangahe? Bo iki ni inoti ya 500. Iki kimeze gutya mu. Kano waragafubikaga. Zandebe. Hari Koti. ubwo wowe ibi ni ukugenda udashima. Ahubwo dore koti wa kintu. Ngese niba nubwo nanakora nshinzwe kuguhahira. Wagira ngo usigaye urigira no mu buraya. Nanjye kuguhahira. Ndi kujya mu buraya sinakuburanye. Sinjyayo, ntabwo njya njyayo. Kandi niba ukeneye ko najyayo, nanajyayo. None naburaye, ndanabwiriwe. Nuko ninjye wari. Mbese ntabwo ndi umuntu, ndonjyaga. Ko narumiwe ko. Wumiwe iki se? Wumiwe iki? Ndakubwiye ngo ndagiye. Oya nyine njye. Ndongeye ndagiye, ndongeye ndagiye, ndagaruka urambona nje kugira ngo ubone ko ndana imikino zongera urambona. Ndakubwiye ngo ndongeye ndagiye, nongeye nzubiyemo, ndongeye ndagiye, ningaruka urambona. Ariko nugaruka uraza uzanye amafaranga. Urambona. Urahita ubona yuko nugaruka urabona yuko yamamara nyina wa yamamara atabyaye. Mana, narumiwe Mana, kuko ibi nzabigenza ute? Nzajya mpora nkubitwa buri munsi, 1000 se cyagura iki, cyahaha iki? Mana koko, Mana wazampinduriye amateka, ibi ntabwo nzabishobora. Iryo ribaga rikuriho Nawe cyane. ibyo Iryo rimeze nk'aho ari gukora Ibyo uri kumbwira. Abo ni bande bari kumpamagara? Nose iri nangahe? No baba bazi Ngo kumondo. ndigurire chéri wanjye. Iryo ngiryo. Eh, Bo iryo ngiryo. Aro, nangahe nyine? Wapi, ndi gucuruza imyenda. Kandebe. Ndaje ngeze hano muri cuisinière. Bajyambara gute? Yenda kuhagera. Sawa. Kano gafitemo Bo n'umufuka uko mo imbere. nguko rero bahitaga bafunga ibifungo. Nyine mfungira. Mukiriya ni umwamarega. Amafaranga ganjye sigagiye he? Mfungira. Tundisha. He mugabo. We. Amafaranga umboneye. Mbese amafaranga ngiye kugura ikoti cyangwa ngiye gufata amafaranga? Oya de. Kano ni sawa da. Ubwa mbere nari njurujemo. Ubwa mbere nari njurujemo, nose ubwo nta mafaranga umboneye. None turebe mwiri koti ryo nyuma. Naka kandu naka usa. Kano nako umuzungu yibagiriwemo. Oya dako barakagira. Nako umuzungu yibagiriwemo. Nyine mbereza reba ku mafaranga ko gabonye. Se wamuwe ko warasaza. Eh mugabo. Ahubwo nangahe iri koti? Igisi. Iri koti nangahe? Iryo koti se n'amafaranga bihuriye hehe? Mbereza ikoti ryanjye mbone amafaranga yanjye. Ya, cyakora ya mwarasaze kabisa. Ziriya yari iryoshye, ariko wumvishe yajyanye nayo, yari iryoshye, yari imeze neza cyane. Seze. None se umunywanyi wanje? Kamanza. Nta kibazo. Yewe. Reka, ni wowe waje wenda kwemeraga muri ibi bintu byo ukorera. Ya mama. Ewe data we, buri munsi kungurira akantu ndabikwemerera. Zanire kanoresi nakuma ko kwivangisha we. Iyi kanorisi jewe niyo yazana ka kandi kabaga mu gacupa gasongoye. Ubwo utangiye gusinda ushaka. Ubonye none ntazi, nta kibazo. Kuzimya wewe. Aya ntasinze, uriya mugore mba namukubise nkamwangaza. Nibyo ngibyo, niba tuzanye fagitire ariko turakubwira dukore fagitire nayo. Kari agakobwa kari kuba keza, kara nanjye ndagakunda. Niyo mpamvu natangiye umugore wanje. Nshoboye nkabwirukana ubundi karande ka mbere Njyewe umugore. rero naramutaye, namwirukanse aya ngo arara tumaga ndanywa neza. Data wongeraga inama ya kigabo. Kubita ingegera. Wowe ni mu mwanya wanje. Ugasanga urunguru guhaha amashoyi. Bya buri munsi gwa Njye n'amaposho. Baba kandi ako cya muri iwanyu ni hehe? Tugirire. Solange. Ese turi kubaza izina tutagushaka Solange, nta ndirimbo ya Solange nawe. Uyu Solange yari umwana w'ikinege. Solange, ndushe kure, turagukenera. Ari umupfakazi. Mbere kuri Knowless nje. Aba cya ibyo bintu wabyigiye. Ye. Ngwino dusuke, ngwino. Oya, jewe nta kibazo, yasanga nandi kukanywa gire. Seve, ngwino dusuke. Kano kugasaba. Ndabanza kwisuka jewe reyina kwisi umugore wanjye. Wowe waramwangaje, wowe urarenze, ndagasuka. Namubwira ati Ese umwemezo? Ubwo araka. Wamubonye? Solange ni mushasha tu. Ariko ni mushasha, ino yuzuye n'agatora. nani. Solange ni mushasha ino mu bigaragara. Se uri mushasha ino, uri mushimwe. Ariko nta kibazo, mureke. Iyo Turagukenera nitwongera turaguhamagara, nitwongera kugukenera. Nawe watekaga mu kisahani. Iyo ntabwo, reka mubimenyereye cyane. Urabimenye, bino bintu turabivamo. Kubita mu mwanya wanje rero. Tingegera. Niho twagaruka kuri ya ngingo atari y'igisheke. Umugore njyewe amenyere ugiye ngo nubwo inoti y'1000 namuhaye ngo ndakimaze, inoti y'1000 ndivuyemo ibiryo byose n'imiceri n'ibiki byose. Irimo Knowless, irimo Knowless. Amanoresi, amafanta, ama ibirayi, imiceri. Ndujyaga. Ibaze. Ubaye umuseribateri rero ukamwirukana nanjye. Zidana biri hano hanze. Oya, none uriya mugore nje ngende mwiruka. Ntabwo reka bakatangira no gucunga. Mugane mwashobora. Twarenze. Cyangwa njye kajobora ngenda none namwirukana. Oya, n'imanzu Nta kibazo. Ndaza guherekeza, ariko nawe ndi nyuma cyane ku buryo kugira atagira ngo nicukoshe. Ku buryo ndahita mumenaga Ko bitana. Ako nuko nukuri. Gutomera. N'ubu uri n'umukubita, ntuzaza urasubira mu kabari nagenda nayo amasafuriya yo kugira abone ko Burya warakaye. baravuze ngo inama nziza zose zivaga mu kabari. Ii, nawe umugabo utanywa inzoga. Ntacyo yaganira n'ubu. Ni ingegera. Ubwo se ndakimwe inzoga naganiraga nawe. None Uko ni ukuri rata, uko ni ukuri. Icyayi. Icyayi. Icyayi n'ibisheke n'icupa. Nangahe cyangwa ubu amafaranga, ubu amafaranga? Nyirawe, maze unshakisha amafaranga ndagabuza, hari icyo utari kubona. Mbese utaye amafaranga? Ntayo mafaranga nyine, amafaranga unacurujije bwa mbere rwose mbisengate. Abazunguzaye agera mu muhanda bayatumye moto mutwe kabisa nyine, umva se. Hose ndurutse ko ndago. Mbwira nangahe? Mbo. Hano Ako ni sawa kana kwirashyira. Oya da, nimba washimishije 10,000. Aya ni 1000. Aka amafaranga ganje ye mugabo, reba mu mufuka ko waba wagabitse. Wamuwe rero ntumenyere. Ntuzi wareba ko waba wagabitse. Mbaye ikoti ngegera ngiye ngukoze mu mufuka. Ntuzi ubwo ikoti ndoryavanamu n'amafaranga. Gusa amafaranga nyakoze. Nawe ubaza ibyo bintu ubitekerezeho cyangwa ubyimagine. Cyangwa ushaka ahubwo ushaka kuyankuramo. Njanga Nyine kugakukura. ngurisha ikoti nguha amafaranga, ntuzi ikibazo ufite ni iki? Ha, amafaranga ganje gagambagara, amafaranga ganje garagambaga. Nangahe iryo koti? 1000 ntabwo urarima. Ikoti se n'amafaranga bihuriye he? Mbese Mbereza amafaranga undi manzi usubirizamo n'ako kantu kukuyemo. Kano. Byose muraje murabiberaho ibisambo. Okay, ngaho niba ushaka kunduka ngaho genda. Namba amafaranga gahe? Iryo kote ndaguha 1000. 1000 zicike. Gusa rero urashaka. Manzi mbe 2000 n'iri kote mbe 10,000. Eh. Gusa nongere ndebe ko naguye cyatanu ntiwambereye. Manza umpe ibyo 2000 byanje byonje ndaye. Wowe cyatanu? Nyine manza umpe 2000 nibyo koti tubivugana. Sawa muhungu we, tuvugishe ukuri, sibyo? Eh. Wagera imihanda batumye mutumutwe. Ariko Utaye wowe amafaranga wowe. Umva ngubwire. Wowe utaye amafaranga. Uzi umuntu kaga amafaranga aba yagakuye mu kabuno k'impyisi. Wensetse. Uzi imihanda umuntu aba yagiye. Nyine. Ngurishira ikoti nguha amafaranga. Wagira ngo amafaranga nta koti mpaye. Ubwo sawa noneho. Eh. Ubwo sawa. Kajana. Cyakora mujya munsetsa kabisa. Aha se bariyo uraye ndi kubona bariyo yemwe yemwe muri aho. Shaka usa n'uwababaye wabaye iki? Amakuru murakomeye. Makuru y'iminsi. Ni meza nkamuzarangira. Amakuru byiriwe nari maze igihe ntagera inaha none ngize amahirwe ndahageze. Mwari mukomeye ariko? Turakomeye se, turakomeye, turakomeye ntabwo. Ariko ndi kukubonana akababaro mu maso. Turakomeye ariko nyine nta gukomera pe. Nta gukomera, njyewe n'umuhungu wawe ndi kumva tunaniranywe rwose. Kandi se azanye amafaranga inoti y'1000 aturagura inyama, uragura ibiki, 1000 kubizi muze, 1000 ubu ngubu cyagura iki? Aguhaye inoti y'1000 ngo uyikoreshe ibyo byose? Ibyo byose ngo ngende mbigure, ni uko ugeze hano uratinzeho akanya gato, umva twari tumeranye nabi, ibintu byari byakomeye, ariko njye ubu ngubu amaze kungera hano, amaze kungera aha. Nta mukobwa we ko yatinzera. Namayinite yanshyira. Wambwira iryo koti nkakwishyura mwe. Amafaranga nshaka. Wanze icyatanu? Ntabwo ndi ku isoko. Yose. Rero ntabwo uri umuzunguzayi. Oya. Cyakora. Zana iryo koti nkwishyure. Ntabwo uko turi ku isoko. None wajya gucuruza. Ntuzoza hano ni iwanyu. Cyakora naromeye kabisa. Kanahamagara yishyura umubaza ahari. Kanguze ndi kubona amayinite yananshiranye tu. Zana iryo koti nguhe icyatanu. Ntacyo nshaka. None iyo furari yo nangahe? Ntabwo iri ku isoko. Agira mwarasaze mwebwe kabisa. Ibintu byose biri kuri ku muhanda. Rwose ajya gucuruza ku muhanda karaho bagura ubundi. Ntabwo uko ndakubwiye ngo ngurire wa mugabo. Utakora, ewe. Nidanje kabisa. Siko niko nabanze kunguzara. Umva. Mbese ngo ibi iryo koti. Ntabyo nshaka. Gusa ushaka nga ya nyuma ushakamo nangahe? Mfite 500,000. Ntabwo ni sensa cyangwa 500,000. Sensa ndayifite ntari. Sinarakubwiye. Narakubwiye. Wambwiye iki se? Sinakubwiye uriya ni umwana wanje ndamwiyiziye. Ndamuzi uraninje wamukujije. Aha kuri komeza amabuno bose barazi ko ari nje wakujije uriya mwana ntabwo ntaburimo. Ariko se nyine nawe uramuzi uko ateye, ariko nyine ngewe n'undi ntako nabigenza ntaho najya. None si ndi kumva gusabaga amafaranga akaguhaga amafaranga make wamusabye menshi go guhaha, uriya jaga atumurya akaryoshera. Ubwo se urumva ataha yasinze, ari ukurwana, ari ibitutsi, ibyo ngibyo ari byo ashize imbere, ibyo si byo kurya aba abyitayeho, reka reka aba yariyeho. Aho ni mu mwanya wanje birabyo ngo mugore ndaka nanjye ndayamenye. Nasiza naririya ahubwo mwana mu mwanya wanje. Twipangire ugundi mushinga ahubwo bwo gukora ubuzima. None si mu mwanya wanje. Mfite ingurube zigera mu 9. Ibibwana by'ingurube. Ibibwana by'ingurube bamwe kumwe ngo bigurisha abandi ngo ibiki n'ibiki, ariko umugore ndi nabigurisha kiri hari. Wacu nagaja kumuhondagura akagenda agashaka bigurisha ku neza nkaza nkakugurira. Nanjye ndeni nawe guhereza. Ni ukubigurisha tukayabura. Mfite n'imbwa ibiri buriya mu rugo hariho n'imbwa ibiri. Tuzazamukanya muri konti zo mu Yewe, kandi ngo imbwa zisigaye zikunzwe. Yewe. Zabuzwa n'iki gukundwa se? Ni ukuri kwibaba. Bamwe barambwiye ngo iyo ufite nk'imbwa ibiri ngo ubure imbwa ya gatatu, ubwo ndi imbwa mwa. Kira kiyazi. None se ubanza uri imbwa ya gatatu nyine. Se wavuga ngo ndi imbwa kandi? Nande uri imbwa ugurira gatatu. Njyewe ndi umunywanyi wawe. Imbwa ntabiguraga. Zana ngwishure. Ntazo nshaka. Rwose ushaka angahe? Ntabwo. Ibi bizi gucuruza. Ah, chéri, tugende rero Se nagutindiye. wowe ko wantindiye mwana. Tugende nyine. Umeze neza ariko. Komera diye. Uraho. Sikore watinze mwana. Tugende. Nyine uburetse. Buretse se ubwira ute? Tugende. We have wa kigabo. Waba uri ahangaha. Amagisi. Amafaranga ganje gaba uri ahangaha Nandi ndahari kukugurira gaje. agakoti. Hava ariko wa. Tufite ikihe kibazo wowe? Amafaranga ganje gaba uri ahangaha. Rata chéri nyine Nta nacha kumugurisha kugura ariya koti nokiri kwa kuringurisha. Nubwo rero nta nuko, ariko rero aho kugira ngo ayongere atahe muserere kandi mfite akantu hano, ntago nabyemera. Ahubwo reka ugende uhahe ibyo ashaka, ukumva asigaye nagera hano nawe arishi. Ariko se umuntu yaba adahahagara akagira ikintu cyo kuganizaho gifatikara? Ubundi muze ni wowe. Ngo sha, ni nka kera, ni nka kera. Uva. N'undi nari mukumbuye nyine, nuko ari agahinda nari mfite, ariko n'undi nari mukumbuye pe, ubyumve ni ukuri. Sha, igihe duherukira, igihe wabumvishije. Numvishije nta kibazo, numvishije ari neza tu nyine ntari. Ahubwo ni munywanyi wanje. Ayayayayayayaya. Izi nzoga zose turangiye. Abahurika kunywa. Reka turagatahana. Nakugutaha. Hano niko kakuryamisha mu gitondo ukumva umeze neza. Ariko rero nubwo wenda ndi hano, kagere mu rugo, kangere mu rugo. Keretse wowe ikanze. Oya, kangere mu rugo. Nta kibazo. Nta kibazo gihari. Nasize Nasize kunda mu kabari mutaramenya ibyo. Nasize njwanye n'umugore, ariko Ukumva bitakurimo ni neza. amasaha ageze none ndagomba guca, ubwo byarangira. Ndazimyaga njewe, ndazimyaga sha. Nze twiyicarire mu nzu sha, reka nze sha aka gatebezi. Kazane ntabwo. Reka nze da wa mugani, nanje nari mperuka gupfura kuko niko kera. Ayayayayaya, ubundi umukazana ni bwawe sha. Iki kinyago ndashobora ko uriya nawe afite ingufu, umuntu wakoze icumbi kingana gutya. Igihumbi nari namusigiye ngo yakiriye wenyine. Aba ari abana abanyamahanga bari kurwara bwaki pe. Sina nyokuru wawe cyangwa bene nyokuru ufite amafaranga ngo bajyane bari abana bawe. Nta bindi nkeneye kumva mwa munywanyi wanje, kangere mu rugo. Sani. Ahubwo nsanga mu mwanya wanje urakoze kunzengerera urubuga cyane. Sawa, ariko ayo makenga. Ariko ngiye kubikurikirana, nta kibazo, ndahita agaruka. Ese ngo werekeze? Oya, niyo utamperekeza niyo wakwisigara hano, nta kibazo. Najya ahubwo nari nigenda mu kanya, nyuma y'iminota 3 ndahita ngera hano. Irangyohera sinzo kanjye nyina. Irakuryohera, nta kibazo, kagere mu rugo. Naka nkawe se. Nta kibazo, gakomereza ko. Atu. Nyine ariko wari utinze bako ntari bite. Tugende. Kari agakoti ntabwo wakijya. Ntashobora kugura. Ese ko yanze amafaranga? Nuko iki ngiki cyanze ukangura. Wangurisha iryo koti mwe? Ntabwo riri ku isoko. Nuse iyo uyafashe ari ayiki? Amatwi. Ari amakoti. Nta ntabwo njanye mu rugo. Se chéri, twagenda hano bahamereye. Niba uretse hari umuntu ndegereje, ahubwo uba ugenda gusangayo. Ugiye guhagarara. Hari umuntu ngetegereje mwana. Sawa, ubwo uransangayo. Ariko nari nibagiwe. Chéri, ntabwo ndongera kugusiga. Igenda Nyine nanjye rero gutegereze. ndarusha. Oya, uretse reka mubwire nyine uriya muntu ndegereje ntabwo aratinana iminota 2. Oya, tugenda. Tube tumutegereje nyine. Kamu niba utashaka kanyembe nicaye gatoya kugira wenda yihute wetena tu. Mwisemo kwicara tu. Nyine araje umusore akatwamutegereza mwana. None nge ndicara he? Uba ushaka wakicara hasi ntarebe ko ushaka ukaba uhagaze. Mbe mpagaze iminota 2. Umushera kutari. Hanze. Mbese ubundi reka nkubaze, ntabwo uri kuyagurisha? Oya. Ah, chérie. Wemeze bitera. Wari wajya muri dushe? Urubobera mushuti wawe. Nanjye nizi nama nje ndi kumwe na mwanya wanjye arambwira ngo ngwirukane, ariko ndavuze ati ndo nakwirukana. Umugore wanjye ndamubwira ati umugore wanjye imyaka tumaranye. Se ko utameze neza byagenze ute? Nta kibazo gihari. Ndavuze ati ntabwo nakwirukana, turaganira, ndamubwira ati umugore wanjye, ariko nyine hari utuntu wari washyizemo bwa mbere tugatuma ndakara. Ndavuga ati si namwirukana ra. Ndebye mbona ndakwirukana. Nyine buretse nkubwire, mbese ko guhita wihutira mu nzu. Si mu wanje hari ikibazo. Nyine nta kibazo vese. Mvuye hari umunywanyi wanjye wari wambwiye ati agomba kubona amafaranga. Wakaze sasa ugiye gusoma agacupa hari ikibazo. Oya sengize nta kibazo ugiye kuzimba. Nyine kabisubire. Kirira kote ntabwo warikunda. Yajya umukara. Ese ko yanze amafaranga uragira tumugenze? Mbese urayambaraga? Mumpereze 200,000. Kugira singo bitagenda bite? Ni inka umuntu ari kugura. Ugihorere rero ndarubwo riri kuso. Sawa ntari bitu icyara. Mbese wajya gucuruza ku muhanda? Ntabyo nshaka. Mbese ushaka iki? Ntacyo. Mbese wagenda ko umwana ngenda sheri dushaka kwiganirira. Namwe mugende mujana. Sheri cyakora ni umuntu munsi kabisa. Mwe n'umuzungu uzahitabaho kabisa. Inzira se ntiyawe. Kumubwira ngo urishe akandi. Hano ni iwanyu. Kandi ari gushaka amafaranga. Wasanga aragera mu rugo akayateka mu nkono. Yose ngo angahe nyagurire hamwe tutaha. Na 1.5 miliyoni. Yamaze. 1.5 miliyoni z'amanyarwanda. Nshaka muzana k'amatanzania. Cyangwa dufate ibibabi tubibare tubiguhereze. Ari gutinda mu. Wagenda se ukamureba. Tugende. Nimba shira kote. Ntabyo nshaka. Se ko barikunze cyane wowe wampaye ashaka. Sina iriya kote ni ku 500. Umva. Angahe? Yewe mu myenda zanje nta myenda z'10,000 zibagamo. Ndikuri kundeba ndeba gake. Ntabwo ndi kukureba nahumye. Ayandi rero yamukope uri deri 500. Se shere mu katinze mwana. Wagenda gucuruza ku muhanda. Akuri kunjanira iwanyu iyo warero wande. Se wowe wamureka tukagenda. Aho mbagaze ni iwanyu. Nyine ukabisubire. Ujya tsikuru kumbiza kuja mu wanje bwa. Nkabanza nyine nkanateka ntabwo nari nateka pe. Wari wateka? Hari ibya ndi ushaka nabikora. Nta kibazo ngo bikurikirane. Nyine ukabisubire. Bikurikirane nta kibazo, ntari bikurikirane nta kibazo. Ugomba kubikurikirana. Mbega mana Yesu, mana y'isi n'ijuru we. Pa. Ubageze mu ndaguta. Twigende. Bawe yanganye gato. Ariko muri gucuruza ku muhanda. Ntabyo mishaka nje ncururiza kandi niryo se tajyana. Umunsi muwe. Shere tugenda ariko bamuntu katari kuzara. Wowe wareka tukagenda. Nakundi tugenda. Ariko nawe uri umugwa agasipe. Sha mutsambereye mu bitu. Umva, ino ngo navugire. Ndanze nje ndi kuvugana nawe. Hari icyo mbanganaga nawe. Se sheri twagenda. Gende. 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 Sheri tugende. Tugende. Maginga sha kugira ngo muri abasitari. Ko nari nandabikemanza kuva kare. Yego murajana inoti ya 2 ku munsi nungwa igiceri cy'ijana ndana desa nunguka inoti ya 2 nyikorera ku kwezi kose. Azambwa shweza mugiye kunjana amafaranga muri abasitari. Tu basitari nabanyuko. Ntabwo bino bintu nje nabyemera. Itonde ngubwire. Ni ugomba kumbwira ukuntu wageze mu nzu yanjye. Itonde ngubwire. Ni ugomba kumbwira ukuntu wageze mu nzu yanjye. Mbwira, mbwira. Itonde ndekuza rero. Mbwira cyangwa ngwiki. Ariko ndekuza. Nje bino bintu ntabwo nabyemera. Niyo baza niki ntabwo bino bintu nabyemera. Cyangwa nje birarangira ngwiki. Abaye ikizikuru kwikaraga guco ko wagira wageze mu wanje gute. None si impa ukuntu nagezemo rero. Akavura nabaye nicaye akavura kaba karaguye. Akavura ko ndabonye ko kavura kavuye uyu mugabo yageze muno mu wanje gute. Mbwira. Cyo have. Nje murambwira ukuntu. None si wareka nkakubwira ubwo akavura rero kakimara gutonyanga. Nuko zibigandute ntabwo niho nagiye kwicara hano mu nzu. Urukumva usanze rero nari nicaye aha ngaha. Ntabwo bino bintu wabinyumvisha, njye niyo wazanira. None se nzira kugama mu nzu y'umuhungu wanjye? Njye nawe urambwira ukuntu buno Oya, have. Panje, urambwira ukuntu waba wageze muri iyi nzu. Ariko iki kintu Panje, urambwira ukuntu waba wageze. Tuza, have utazankura mu Nyine wageze buzima muno wacu. guto, wageze muno Itondo, guto, tondo. wageze muno guto. Oroha se. Nanjye ndakwica. Oroha, oroha. Nanjye ndakwica. Uzi ndambara nagwanye. Nyine wageze Nishe muno guto. ninja 40. Sha, ndekura, ndekura, buretse ngwareke, buretse. Itonde, itonde, itonde. Genda.